ndashima imana ku bw'uyu munsi mwiza umutware wanje wo kumurika ibitabo bibiri ntago biba byoroshe nabanza ashima imana ko ku bw'ubuntu bw'imana yamuhaye umugore umwemerera kwandika ya kuko bisaba gutanga umwanya babivuze byose nyasanze ari ubuntu kugira umudamu gushigikira mu mpano imana iba yaguhaye ni ubuntu nk'uko Kanone yabitubwiye rero ndashima imana ko nabashije kumushigikira mu mpano nziza yo kwandika kugira ngo ubutumwa bugere ku bantu batandukanye abakijijwe n'abadakijijwe nashimira imana yabimushoboje ibyo ubundi tujya twizera imana mu magambo ariko byagera muri pratique tukaba batizera nibwo imana yambwiye ngo nandike kino gitabo beyond boundaries so hari presentation ngiye gukora iminota mikeya ndibaza kuba iprojetaria niba taye projeta nico gihenza gukenera umusemuzi nibitabonetse kukwira mu cyongereza bivuga yuko umuntu wese uri hano ashobora kuba yakurikira are you ready for it yes ubundi iyo umuntu atanga summary y'ibitabo mu bushakashatsi busanzwe uvuga impamvu wahisemo iyo sujet washakashatseho ukavuga metodologi wakoresheje ukavuga n'incamake rero ndagerageza kuvuga muri ubwo buryo nanone kugira ngo ntabarambira cyane cyane ko ibyo ngiye kuvuga noneho biri mu bitabo muza kubona mwese ndimwe ucifuza ubundi iyo umuntu yandika mu buzima busanzwe abafite umutwaro abafite ikibazo yabonye ashaka gukemura ndavuga ku bitabo bibiri ndabanza mvuge kuri The Grace of God uko caje nze kuvuga no kuri Beyond Boundaries byose mbivuga mu magambo makeya Grace of God cyangwa ubuntu bw'Imana iki gitabo natangiye kugitekereza umunsi numva ko hari abantu mu izina ry'ubuntu ubuntu bw'Imana barimo batanga inyigisho rimwe na rimwe wumva ukumva atarizo yaje gukomera umunsi numva ko mu gihugu cacu ashobora kuba hari urusengero rwafashe icyemezo cyo gusaba abo bantu bakoraga izo nyigisho guhitamo gukomeza mu rusengero bakurikiza inyigisho zirimo cyangwa bakaja ku ruhande bagakoresha inyigisho bahisemo ku ruhande batari mu rusengero icyo gihe nahuye na bamwe muri bo mu mutwaro kugira ngo numve niba ari cyo umuntu yafasha niba ari cyo umuntu yagarura dutangira kuganira ndetse biba ngombwa yuko mbagira inshuti kugira ngo ndebe niba hari cyo nabigiraho ndetse ndebe niba hari cyo nabagaruraho ndebe niba ibyo bavuga bifite ireme n'ishingiro ndebe niba hari ibyo badafite umuntu yabafasha bimpeza umutwaro wo gushakashaka ku buntu bw'Imana nkatema ikomeye y'agakiza kacu bituma ntangira gukora n'ibiganiro ama webinars kuri YouTube twabikoze cyane mu gihe cya corona tugatumira abantu bose bari muri zo nabyita secte cyangwa izo nyigisho tukaganira tugasoma ibyanditswe tugasubiza ibibazo babaza tugenda tuganira bamwe turahuza dusubira mu nzira imwe abandi urugendo ruracakomeje biba ngombwa yuko ntekereza yuko noneho nakwandika kuko iyo wanditse uha amahirwe umuntu kugo challenginga yanditse cyangwa kukuzuza yanditse nk'uko uko byatangiye hari akantu mubona hariya ndaza kuvuga iki gitabo mu magambo atatu gusa ndavuga amategeko mvuge ubuntu bwo kwizera nyine hanyuma mvuge n'imirimo ayo magambo atatu ni epicentre ya kiriya gitabo
amategeko ubuntu tubonera muri Yesu unyuze mu kwizera ndetse n'imirimo ayo magambo atatu nicyo kiriya gitabo muri rusange hariya naberetse urwego nashabishanyije n'umuntu ugerageza kujya ku mana kujya mu ijuru akurikije amategeko mzita kurira urwego ni nko kurira urwego ngo uzagende muri bukumunara wibaberi ugera ahantu ugera ku mana hano nabantu bavuga ngo tuzitwararika tuzakora imirimo tuzagenda neza tuzibungenga tuziya discipline kugeza igihe imana ibona yuko tubikwiriye ikaduheza ijuru iyo ni shusho ya mbere yo hejuru iyo hasi na abantu nanone bakoresha ubuntu bw'imana ariko uko babuvuga bugasa nkaho buheburu abantu mu muriro kubera yuko bushingiye ku bumenyi butari bwo cyangwa bushingiye ku gusobanura ibyanditswe mu buryo butari bwo reka mvuge slide ikurikira mvuge utuntu dukeya usomye ibyanditswe navuga byinshi bibiliya byose igenda bigarukaho hari bitabo bimwe nk'icy'abaheburayo icy'abaroma simbivuga byose nahisemo gusa ibyanditswe bine biri hano igitabo cy'abaroma igice cya kane umurongo wa kabiri kugera ku wa gatatu abagalatiya igice cya kabiri umurongo wa cumi na gatandatu aya yombi ni amagambo ya Pawulo niwe wandikiye abaroma niwe wandikiye abagalatiya hanyuma nze kuvuga no mu rwandiko rwa Yakobo iriya mirongo ibiri impamvu nahisemo iriya mirongo nuko usangamo ariya magambo uko ari atatu usangamo amategeko ugasangamo ubuntu ugasangamo n'imirimo ntavuze amagambo menshi kubera yuko naje kubwiriza kimwe mu bibazo bikomeye ku bijyanye na ziriya iriya mirongo ya Bibiliya usomye mu Barumi igice cya kane umurongo wa kabiri aravuga ngo iyaba Aburahamu yaratsindishirijwe n'imirimo abafite icyo yirata ngo ariko Aburahamu yizeye Imana bimuhanyiriza gukiranuka usomye icyo kintu uhita wumva yuko imirimo itazamo wasoma nanone mu Bagalatiya kabiri cumi na gatandatu kavuga ngo umuntu ntatsindishirizwa n'imirimo aya nabyo murabyumva simbitindaho cyane ko ahubwo atsindishirizwa no kwizera wasoma Yakobo ukagira ngo arabavuguruza cyangwa aravuguruza Pawulo Yakobo rero mu gice navuze cya kabiri umurongo wa makumyabiri na rimwe haravuga ngo sokuru ntiyatsindishirijwe n'imirimo ubwo yatangaga Isaka akavuga nanone ngo mubonye yuko umuntu atsindishirizwa n'imirimo adatsindishirizwa no kwizera gusa impamvu nahisemo ibi byanditswe mu mwanya wose nagiye nganira n'izo teams n'ubushakashatsi nagiye nkora nyuma nasanze bimwe mu bice bikomeye abantu bajyamo impaka harimo bino reka abereke slide ikurikira mvuge nk'ibintu nka bitandatu cyangwa bitanu bigenda bigarukamo icya mbere harabakubwira ngo dukizwa ku bw'ubuntu bwonyine birumvikana cya kabiri bakavuga ngo ego ni ubuntu ariko hazamo n'imirimo ni ukuvuga ngo ni grace plus works bakabishingikiriza kuri kira cyanditswe cyo muri Yakobo cya gatatu arabigisha ubuntu nka license cyangwa nk'icyangombwa umuntu yaheraho akora ibyaha nigeze kubivuga hano umusore yigeze kubwira mugenzi we aramubwira ngo nta kintu na kimwe atagikora ngo kubera yuko kuva kijijwe ibintu byarangiye nta mpamvu yandikiwe ijuru zararangiye simbivugaho cyane n'izo twagiye duhura nabyo ikindi hari icyo bita eternal security of believers abantu bakwiye ndetse umuntu wakijijwe yatakaza agakiza cyangwa ntiyagatakaza icya gatanu na agaciro k'imirimo myiza kugira ngo ndatsinda slide ikurikira nashatse kugereranya gatoya amagambo
ya Pahoro na magambo ya Yakobo muri ya zabyanditswe icambere Pahoro yakondanaga abantu bigira intungane abaroma niyo yari objectif ya kiriya canditswe ciwe yabwiraga abantu yuko udashobora kwitwararika ngo wibugenge ngo witware neza ku buryo wubahiriza standard zo gukiranuka kw'Imana ica kabiri nkiraho ngaho Yakobo we yandikiraga abantu bavuga kwizera ariko kutagaragara mu bikorwa babiprofesa ariko batabipratika murumva yuko audience babwiraga zitandukanye ica kabiri Pahoro avuga uburyo rucindikirizwa imbere y'Imana hanyuma Yakobo we yavugaga uburyo kubera gutsindishirizwa tugomba no gukora kubera yuko uwatsindishirijwe abana none afite agakiza kagomba kugaragara mu buzima busanzwe bwa buri munsi Pahoro abuza abantu gukora imirimo bumva yuko barimo bagura agakiza canga bagura ubwami bw'Imana canga bagura gukiranuka Yakobo we akabwira abantu gukora imirimo ishamikiye kugakiza bahawe umuntu wahawe agakiza logiquement umuntu wakunzwe cyane uzi kiguzi Yesu yatanze yagombye gukora cyane kuruta utarabisobanukiwe Pahoro abuza abantu gukora bigamije kugura ubuntu bw'Imana Yakobo akabwira abantu gukora kubera urukundo rw'Imana murumva yuko utabumvise neza wagira ngo baravuguruzanya ariko muje ukuri audience ziratandukanye nibyo bavugaga biruzuzanya kuruta uko abantu babitekereza uburero iki gitabo muncamake kivuga neza amategeko ubuntu n'imirimo myiza mu magambo yumvikana abagisomye barabizi namwe n'ubisoma muzabibonamo agaragaza yuko kwizera n'imirimo bimeze nka two side of the same coin kuryo ufata igiceri kikaba gifite uruhande rumwe n'urundi kimwe n'uruhande rumwe ikindi n'urundi ruhande ntiwabitandukanya iki ngiki nico gituma canga catumye mbabwira yuko ubutumwa bwa Pahoro mu nzandiko ze nubwa Yakobo bitavuguruzanya ahubwo zuzuzanya ikindi biterwa nuko umuntu yinterpreta abakozi b'Imana ndabizi Antoine ashobora kuza kubivugaho kuko aho nkunze kujya mu Burayi no muri Amerika no muri Canada nkunze kujya ahantu nawe akahaza nyuma canga nkaza nkagera havuye abatubaza ibibazo ni bamwe kandi bagenda babaza ibibazo bisa nk'ibivuga ngo umurongo runaka iyo bavuga umurongo runaka bawukura muri biriya yose bagasigaza umurongo umwe ibyo rero nibyo nise ikibazo cya interpretation ndetse na revelation ihishurirwa abazasoma biriya bitabo bazagenda babona izo aspe zombi biranyorohera ku interpret ibyanditswe kuko bibiliya buriya yanditswe muri stile y'amategeko kandi abanyamategeko ntibajye bakuramo umurongo umwe baza bareba context ikindi hari cyo nise Nessel sinzi niba hari abantu bize shimi hariya iriya ni formule y'umunyu dukoresha ku meza uyu munyu dukoresha ku meza ugizwe na sodium niyo Na ukagirwa na chloride ni gaze ntavuga nyine mu yandi magambo ariko nyine ni composition chimique uwo munyu ivyo bintu byombi bivanze bibi bintu bitanga uburyohe tujya turya twese uryoshye ibintu ariko iyo bitandukanyije chloride ubwayo ni sumu sodium ubwayo ni sumu zirimo poisonishi icyo nashatse kuvuga niki abigisha ubuntu bwonyine batavuga imirimo barimo baratanga igice kimwe kandi ni sumu abigisha nanone imirimo nk'uburyo bwo kubona gakiza barimo baratanga ikindi gice basize ikindi nayo ni sumu abigisha ubuntu bakabigisha no gukorera Imana barimo baratanga ikintu cyuzuye nico wamunyu navugaga hanyuma soza nkavuga nanone ko bimeze nk'izuba n'imirasire nico nise sun and sunlight izuba n'imirasire ntiwabitandukanya impamvu utabitandukanya
kimwe n'isuse y'ikindi imirasire iboneka kubera izuba izuba ridafite imirasire ntiriba ryuzuye bishaka kuvuga ngo agakiza tubonera ku buntu cyangwa kubwo kwizera niyo soko niyo yazuba hanyuma ya mirasire niyo ya mirimo dukora kubera agakiza icyo gitabo ngisizaho ngaho igitabo cya kabiri nacyo mvuga mu magambo avunaguye cyane kitwa Beyond Boundaries Activating the Impossible Through Faith cyangwa hirya y'imbago zawe gukangura cyangwa gukora ibidashoboka binyuze mu kwizera iki gitabo cyaje gute magambo abiri ubwa mbere mu mwaka ushize wa 2023 2022 mu kwezi kwa 12 nsaba Imana ngo imeteme y'umwaka yampaye teme ivuga ngo overcoming our limitations n'umwaka wo gutsinda ibya duhinyuzaga icyo gihe numvise ari teme mpawe y'umwaka nkuko dukunze guhabwa teme z'umwaka nyikora inyigisho ninshi tumira abakozi b'Imana benshi barimo n'abantu hane n'abandi bagenda bayibwirizaho numvaga tuzarangiza umwaka twayirangije cyangwa twayumvise ubutumwa Imana igomba kuduha bikarangiraho ngaho ikintu cyaje kumpindura nuko mu kwezi kwa 9 twaje kugira urugendo na madame nabandi batarimo hano tujya muri Canada mwivuga butumwa tumaze kugera muri Canada umuryango umwe udusaba kudutembereza ahantu Toronto ku mupaka wa America state ya New York na Toronto nyine muri Canada tugera ahantu hari isumo changa waterfalls murundi rurimi nakuriyemo byiti sararo iri hagati y'iyo ibyo bihugu byombi none duhagara nkanga hawenda masoroni kure cyane ariko wabonaga ari hakurya nyine batusobanura amateka yaho hantu ukuntu ayo mazi ni shit yitwa Niagara Falls ukuntu twatwara nayize no muri geography ya kera ya Congo cyo gihe nigaga aho nigeraga muri Congo na nyuma yaho kurya umuntu agenda soma makuru numvaga nta kintu gishasha ariko barambwira ngo hari umuntu wambutse hano akandagiye ku mugozi witwa Blonde Charles Blonde muri 58 okay byagenze gute bavuga yuko yabwiye abantu yuko aziri ku mugozi hakurya akawuzirikano hakuno akawambukiraho na acrobat abantu bose bumva yuko ari umwiyahuzi baza bahurura ariko arabikora arambuka arongera aragaruka abikora kenshi Google ivuga yuko yabikoze inshuro zigera 300 ikintu gitangaje niki kandi bavuga ko ari birometero 300 ni metero 340 metero 340 ngira ngo birarenga hepfo kwa mushimire hanyuma ikintu gitangaje niki ngiki magaza aho ngaho bavuga ukuntu byagenze uwansobanuriraga yarabimbwiye njya kuri Google ndabishaka nanjye ndabisoma no bavuga yuko yambutse amaze kwambuka abaza abantu niba yohambukana n'ingorofani baramubwira ngo wayambukana na yarayambukana agerayo nyuma arababwira ngo murabona ashyizemo sima byakunda kaongera nkambuka baramubwira nti wayishiramo kuko ibyo umaze gukora deja nta n'undi urabikora ashiramo sima arayizana hanyuma amaze kuyambutsa rwose murumva ko nashiramo umuntu nkamwambukana bose baravuga nti rwose ibyo wakoze umuntu wamushiramo wahagiye ari umugozi wahagiye uri ku ngorofani wahagiye none washizemo you know sima umuntu rero nta gitangaza yuko wamwambukana none ngo abaza abantu ngo ninde witeguye yuko namushiramo none nkamwambutsa bose baragenda bakimbwira ayo makuru nibwo ijwi ryambwiye ngo ubundi tujya twizera Imana mu magambo ariko byagera muri pratique tukaba batizera nibwo Imana yambwiye ngo nandike kino gitabo Beyond Boundaries sinzi andi magambo navuga arenza yo ngayo hari abantu bazubuhamya bumwe bwacu bwo muri ibi bihe byavuba cyane naho ngaho ibintu byacu byose byafungukiye uko nagendaga mzumva nagenda mu gitondo nkabona ikintu kitakundaga kirakunze nkabona ibintu byari bikomeye birabaye nkabona ibyo nitaga impossible birahindutse
Imana irambwira ni rero ibyo ngibyo bisangiza abandi kuko hari ibyo nshaka gukora binyuze muri iki gitabo. So ntavuze amagambo menshi, kwizera ni ikiraro kiduhuza n'Imana, kwizera kuduha identite y'abana b'Imana, iyo uri umwana w'Imana hari ibyo ukora kubera kwizera, eh? Nanone kwizera ni isoko y'imbaraga. Iki gitabo rero niyo makuru kivuga, kiravuga kwizera, kikavuga imbaraga abizera badakoresha kandi bafite, kikabwira abari muri Yesu ariko kikabwira n'abantu bari muri marketplace, kubera yuko ndikibwira gusa abasanzwe bari mu itorero no muri za ministere, kirabwira n'abandi babikoresha mu buzima busanzwe. Ngiyo incamake y'ibi bitabo. Imana ibahe umugisha. Ndavuga amagambo ane mu buryo bworoshe, ariko ndavuga nyuma ya madame icyo yumva yavuga, hanyuma ndasoza nakira unduza kudusoreza. Murakoze kuduha ijambo. Reka dukomere Imana amashyi ku munsi wagenze neza. Ndashima Imana kubw'uyu munsi mpera ku bakristo ba Foursquare yabawuteguye. Mwarabuteguye ariko byagenze neza, reka tubakomere amashyi. Icya kabiri, ndashimira mwebwe mwese ababashije kutwitaba. Iyo Bishop ajya kwandika ibitabo agakora uyu munsi, aba Foursquare bakawutegura ariko ntimutwitabe, ntibyari kugenda neza. Kuba rero mwaje mungana gutya ni ishema ryacu kandi biradushimishije. Nanone nimwongere mwikomere amashyi. Irya nyuma soza, ndashima Imana kubw'uyu munsi mwiza, umutware wanje wo kumurika ibitabo bibiri, ntabwo biba byoroshe. Nabanza ashima Imana ko kubw'ubuntu bw'Imana yamuhaye umugore umwemerera kwandika, ya kuko bisaba gutanga umwanya. Babivuze byose yasanze ari ubuntu kugira umudamu gushigikira mu mpano Imana iba yaguhaye, ni ubuntu nk'uko kanone yabitubwiye. Rero ndashima Imana ko nabashije kumushigikira mu mpano nziza yo kwandika kugira ngo ubutumwa bugere ku bantu batandukanye, abakijijwe n'abadakijijwe. Nashimira Imana yabimushoboje ibyo yifuzaga kugeza ku isi, Imana yabimunyujijemo uyu munsi wa none, akaba yabashije kutumurikira ibitabo bibiri byiza bizavuga ubutumwa hari n'igihe azaba atakiriho. Rero Imana ibyumve ko tuyishimye nk'umuryango mfatanyije n'abana banjye badahari, ndetse n'abo turi kumwe hano n'itorero ryose rya Foursquare n'inshuti ziwe. Bishop turagukunda kandi turagushigikiye, Uwiteka akomeza gukorera. Turakoze. Rero ntabwo nkivuze amagambo menshi, ijambo rikomeye buriya ni ijambo ryitwa gushima, kandi gushima nyine ni ijambo ryuzuye. Iyo urishizemo ibirungo hari igihe uryica kandi ryari rihagije. Ndashima Imana mbere na mbere yashoboresheje muri ya masaha 24 twese tugira. Umuntu witwa Moody ni umuvugabutumwa wavuze mu kinyejana cyashize, wakoze imirimo ikomeye. Baramubajije ngo yakoraga amasaha 18 ku munsi. Baramubaza ngo ubishobora gute gukora amasaha 18 ku munsi kandi buri gihe. Avuga amagambo abiri, aravuga ngo icya mbere ni kubw'ubuntu bw'Imana, icya kabiri turi babiri ntabwo ndi umwe, njye n'umwuka wera. Ibi rero naje nabonye ukuboko k'umwuka wera kandi mumfashe tugushimire. Ubundi ndashimira umuryango birimo cyane madame. Ubundi kwandika ni nk'ibise, aho bigufatiye niho wicara. Iyo igitekerezo kije, iyo inspiration ije, ntuyandike. Ubutaha ntuyandika kuko wari kuyandika. Hari igihe rero byamfataga ndyamye nijoro kabona ndavutse cyanye computer, ngiye muri salo ngakora, nagera ahantu ibyo mpawe birangiye kayizimye nkaza kuryama. Urumva rero nk'uko yarabivuze bisaba kwihangana, ariko n'uyu muhamagaro turimo ubushumba ubwabo yambereye inkingi ikomeye. Munyemere tumukomere amashyi menshi. Ndashimira
mwese mwitabiri uyu munsi ko ndatinya kuvuga byinshi ariko reka nisegure kutuntu tubiri icambere niseguraho iyi screen ndi isanzwe hano hari ibintu twaraforushije bihageze rero zagaye generators dukoresha biba ngombwa yuko dukererwa hafi isaha ariko ndashima imana yuko amasaha twara twateganyije gusoza gusoza faze ya mbere kuko alarme irakomeza mu gitaramo mu kanya twari twatekereje yuko dusoza saa 12 n'igice nditwaharenze cyane kandi twabwiwe amagambo meza abapanelisti bacu bakoresha umwanya neza mureke tubakomera amashi menshi so kuba tutatangire ku gihe byiseguyeho ubu numvise impamvu tujya mu makonseri tugasanga amasaha batubwiye atari yo dutangiriyeho ariko nshimira abashumba hano hari ababishop benshi ndahamya ko barenga 20 b'amatorero akomeye abo twaganiriye bose 80% batwitabye kandi mvuga iki kintu gikomeye ababishop uyu ni wo munsi ukomeye wabo bamwe bagira amateraniro menshi rimwe abiri bayabayemo barongera barigomwa baraza cya kabiri mu nsengero zabo baza bicara ku ndebe za mbere hariya nari ababishop nk'abane bari bicaye inyuma yanjye murumva nta kundi sitting arrangement twari kubikora ngo bose baze bicare hano imbere ariko ni ababyeyi bacu turabubaha kandi nta kibazo na kimwe bafite mu nyemere tubakomera amashi menshi mwaradushigikiye natwe turabashigikira uburyo dushoboye kira aho ngaho mvuga uyu munsi ndi wari kugurisha ibitabo cyane wari kubivuga hari abashumba benshi bagiye banyandikira basaba yuko nzajya mu matorero yabo kugira ngo mbikundishe abantu babigure birimo kuri Zion tuzatangira ku cumweru gitaha n'ahandi n'ahandi turagenda tuganira n'abakozi b'Imana bivuga ngo ntabwo nabyanditse ngo mbibike ntabwo nabyanditse ngo mbigumane kandi nimuza kubisoma babisomye babibabwiye birafasha umurimo wa Kristo bashumba rero mwebwe mwaje ibi bitabo mubigira ibyanyu kandi nimuzaba disappointed ari mu buryo bwo kwigisha abantu gukorera Imana no kubigisha kwizera ndashimira timu yo mu rusengero ibi bintu nabibagejejeho mu zumweru bitatu bishize kandi bibagezaho ndi hanze mu rugendo ngeze hano nakoranye inama nabo rimwe ariko babigira ibyabo ko ndatinya kubavuga mu mazina ibi bintu byose mubona by'amascreen n'ibiki bikodeshwa za miliyoni ku isaha zitanzwe n'umuntu umwe reka musabe niba hari Wilson ahaguruke tumushimire mu buryo bwihariye ashobora kuba ari hariya nguriya dukomere imana amashiku bwa Wilson na sensitive group ni umuntu ukomeye kabisa dukeneye abantu bo mu nzu y'imana bakora ibikorwa nk'ibi ngibi numva ntavuga byinshi hari abakoze amadekorasiyo hari abaprintinze ibintu byose mwabonye hari abakoze ibintu bikomeye kandi ni urubuga rw'abantu ngira ngo nka 50 twashizeho ad hoc mu nyemere dukomere imana abashe kubwabo cyane soza ndabizeza yuko tuzongera kwandika ibindi ariko mfite umutwaro yuko bino bibanza kujya mu Kinyarwanda yabivuze ngira ngo turabisangiye na kanoni kubera twese wandika igitabo mu rurimi utekerezamo kandi bikoroheramo wajya kwishyira mu rundi rurimi bikanga nka Grace of God nagihaye umutradicteur professionnel aragisobanura arakinzanira ngisomye nsanga yazanye ibyo ntanditse kubera yuko mu kiratini baravuga ngo traditore tradutore le traducteur est très très no kuvuga ngo usobanura hari gihe aba harya ni umugambanye so ya ibanza ni ibintu bitari byo nanga kubishyiramo kubera yuko ngomba kubisoma cyane ariko impamvu mbivuze cyane nuko ki gitabo intimacy with God ubusabane bwawe n'Imana nagisobanuye mu Kinyarwanda nyine nkoresha abantu ndagikosora kirarangira ndabizeza yuko nibi ngibi mu gihe kitari kirekire nza reviewinga nyine ziriya manuscript bakoze z'Ikinyarwanda kugeza igihe bishyiriwe mu rurimi abantu benshi bumva ariko ngira aha ngaha ibi bitabo mwabyumvise abana banyu kandi benshi bavuga icyongereza inshuti zanyu
babandi mugura amaveri mu bukwe mugasanga bafite ayandi bamwe mukagura amaveri y'inzoga bataza bazinywa mwobaheza ibi bitabo umuhaye iki gitabo umuhaye ikintu gikomeye ndumva ndavuga ibintu byinshi abantu bacu bashitsi bari hano turabakunda turabubaha hari magazine twateguye tuza kubaha ituma nibura musigara na image y'uru rusengero rutoya mwasuye ndumva abashitsi bacu bari hano imbere ugende bataguhaye magazine ivuga gatoya uko turimo dukora nuko turimo twaguka munyemere mucubahiro ciwe mpamagare umuyobozi wa Fobaco aze adusoreze iyi gahunda hari abantu benshi baje nyuma abakozi b'Imana barimo Ernest namubonye barimo Nyirapasaka nababonye barimo ko ndumva ntabavuga bose ngo mbarangize ni inshuti zacu mu buryo budasanzwe kandi turabakunda tuzakomeza gukorana namwe Pastor thank you wow Imana yacu ishimwe cyane hallelujah ndavuze Imana yacu ishimwe cyane amen amen nange mfite ibyishimo byinshi mpagaze hano mpagarariye Fobaco kan sabe aba pasteri ba Fobaco rwose n'aba legal representative n'aba pasteri ama paruwase mwese muhagarare abari muri Fobaco bari hano mwese muhagarare amen amen murakoze urabona twese turishimye kandi mpagarariye abakozi b'Imana bose brother bishop professor doctor Masengo we are full of gratitude but we also admire the piece of work you've done and I want to stand here to thank you and your wife for taking the time to write these books just like she said it takes the grace of God to have a wife you can live in the bed and go sit in the room or be away for weeks to write so mama urusengero nayo turagushimira mu kazi keza rwose wakoze mu kwandika iki gitabo Dr. Masengo you've done an exceptional work you've contributed a body of literature to the body of our Lord Jesus Christ here in Rwanda and we do thank you ibazo byinshi dukunda kugira nuko tutagira ibitabo byinshi byanditswe n'abanyafrika Potra gushimira cyane ko wansi bitabo kabiduhaye nk'impano jewe nk'ukorana n'ishuri rya Bibiliya rwose n'insubira yo ngiye kubabwira baze bagure bitabo byinshi babishire hariya muri library y'ishuri habe harimo n'ibitabo byanditswe n'abanyarwanda n'abanyafrika na bene wacu n'abanyeshuri bava mu gihugu hanze bava mu different provinces nibabibona babisome babe bakwiga ibyo wanditse imana ibiguhere umugisha ndumva ntabwo rwose mfite byinshi byo kuvuga byavuzwe by'ubuntu bw'imana ibyo kwizera mwese murumva ko ari bitabo bibiri biryoshye cyane ndumva nabakanguriye ko buri muntu yasohoka akagura igitabo akagura ibitabo kandi nimubigura nimubyisegure urumva mubisome ibyo we ibyo usomye nibyo bigufasha ibyo wiseguye nta kamaro bikumarira murakoze cyane tushimiye imana we are proud of you we are so happy because this is a different generation For many years, we didn't have many Christian writers in our culture, in our context, and it's now happening. And for us in Fobaco, it's happening in our midst, among our own leaders. And for your information, if you don't know, Bishop Masengo is the Vice President of the Forum of Born Again Churches in Rwanda. And this is beautiful. We are a new generation of the Forum of Born Again Churches in Rwanda. And we thank God for what he's doing in our midst. So I want to pray a blessing upon this book. Let's pray. God, I come before you in the name of our Lord Jesus Christ. I thank you for Bishop Masengo.
I thank you for the inspiration you gave him to write this book. I thank you for the spiritual words you gave him to interpret scripture for us. Father, I come before you. I'm grateful for the anointing upon his life. But also, God, I pray that you anoint him these books. Father, I pray that those who shall read these books will be greatly touched by you. They will understand the grace that has been revealed to us through your Son, Jesus Christ. But also, God, on the other hand, they will understand the faith we exercise to believe in you, the faith to exercise to do exploits for you. Father, in your name, I commission these two books in the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. May you use them to ignite a new fire and understanding and truth.